Araje! Nimba ari agahinda kabaho, wari wambara imbusane ngo urebe ukuntu ugenda witega. Ufashe Mamadu, ukuyemo Mamadu, ushyizemo Mbawoma. Wari wambara imbusane za kamambiri ngo urebe? Mu izina ry'Imana, mbabwije ukuri nk'intore y'umurashi, agahinda kishe indushyi, n'izina ry'Imana konyeje indushyi. Mbabwije ukuri, ndababaye kuva nabera. Nta kuntu wakwira Mamadu ugashyiramo Mbawoma, uri umutoza utoza ikipe y'ingabo z'igihugu. Mbabwije ukuri, maye félicitations ikipe ya Etincelles. Itsinze ibitego byiza. Itsinze imerita. Mbabwije ukuri, njyewe nk'intore y'amarashi ndatwitiye inda yanjye. Ireba iyi nda yanjye, ndagera Kacyiru kuwa gatatu, ariko Imana imbabarire, fanda bizemo kugira ngo Polisi. Hanyuma nashaka kukubaza ikibazo kimwe: uranganyije, basifuye neza, urabyemera, ibintu byose nta Ibintu kibazo? basifuye ni sawa, ibintu basifuye ariko ikibazo, umutoza afata Mamadu agasimbuza Mbawoma, ibi ni ukwambara imbusane. Babwije ukuri nk'intare y'umurashi.